Ndabasuza mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Muraho neza. Iyi ni saha yawe ya gaciro. Uyu mwanya w'isaha ya gaciro ni umwanya udasanzwe, ni umwanya Imana yifuza kongera kandi kuganira nawe kandi Imana ikakugirira neza. Uriteguye? Yego. Ariko reka dufata akanya gato nge nawe tubanze twihe Imana dusenge. Uwiteka Mana, ndagushima muri uyu mwanya, ndagushima muri iyi saha, ndagushima kuri Imana igira neza, Imana yumva. Nzanye mwene Data mu maboko yawe, nzanye mwene Data mu biganza byawe. Ndagusaba Data ngo ukomeze umugirire neza. Uyu mwanya tugiye kuganira ijambo ryawe, uvugane nawe kandi uvugane nanjye. Ibyo ngiye kuvuga byose ndasaba ngo ubivugutire Mana, binzemo biri mu bwiza bwawe, nanjye nimbisora nimbivuga bihesha abantu umugisha. Nuko mwami, vugana n'umwe wese biciye muri iri jambo, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Bavandimwe, umutwe w'ijambo ryacu ngiye kuganira namwe kuri uyu munsi isaha y'agaciro no mutuvuga ngo shaka Imana nayo izongera. Turimo kwezi ko kongererwamo, ariko shaka nayo izongera. Birashoboka kugize igihe kirekire usaba Imana kugira ngo igire icyo ikugezaho kandi igire icyo igufasha. Birashoboka ko wifuza kwikongera mu byo wari ufite, wifuza kwikongerera mu byo urebesha amaso yawe, wifuje utigeze ubona cyangwa se wabonye ubona bike, ariko wifuza ko Imana ikongerera byinshi. Ndagira ngo tuze kubiganiraho gatoya nge nawe muri uyu mwanya, kuko ndabizi neza kandi ndabyize ndashidikanya ko hari icyo Imana yaguteguriye. Amen. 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 Iri jambo twasomye ravuga ngo tugiye gusoma muri Matayo 6:33, mbabarire, dusoma muri Matayo 6:33 riravuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ngo nibwo ibyo byose muzagira gute muzabyongerwa. Ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Mubanze mushake. Ijambo gushaka rivuze iki? Ijambo gushaka rifite uko rivuze muri iki gitabo, ariko hari n'interuro ikomeye cyane aha ngira ngo mvugeho gatoya, n'interuro yo gusenga. Mubanze musenge. Ushaka, iyo tuvuga ngo gushaka mu maso hayo tuba tuvuga ngo gusenga. None tuvuga ngo gushaka ubwami bwayo, gushaka gukiranuka kwayo, harimo no gusenga. Nubwo n'ibindi bitabujijwe ibyo navuze, ariko ndagira ngo nibande cyane kuri iri jambo gusenga. Mubanze musenge, mubanze mushake ubwami bwayo, mubanze mushake ibyayo, mubanze mushake ibyayo. Hari umugabo kera w'umunyafurika kera cyane muri Alexandria, icyo gihe yari Egypte, Egypte kera, hari aho bitaga Alexandria, yitwaga Origene, n'undi yitwaga Clema. Clema bari abakozi b'Imana bakomeye cyane b'Abanyafurika. We yaravuze ngo muri iri jambo ngo banza ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ngo ibyo nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Yaravuga ngo banza ushake ibintu binini, ngo hanyuma n'utwo duto natwo uzatwongererwa. Yashaka kuvuga iki?
ngusabe ibintu byo mwijuru hanyuma izo mwisi nabyo bizako uzabihabwa. Sadi shakisha ubwami bw'Imana ibyo mwijuru iki no gukiranuka no kugubwa neza na amahoro. Izo ni imbuto zitaba ku isi. Shaka amahoro, gukiranuka, kugubwa neza, umunezero, ibyishimo, donc kugubwa neza muri wowe. Hanyuma ibindi byiso uzabihabwa. Ibyo ni iki? Umugore mwiza, umugabo mwiza, imodoka, inzu, abana, sante, amashuri, ubwenge, akazi, umushahara mwiza, promotion mu kazi, ibyo byose. Ariko ibyo mu ijuru nibyo tutabona ku isi, kuko nari mbivuze. Igikundiro, amahoro, kugubwa neza, ibyo ni ibintu bitaba ku isi. Ibyo rero nibyo bigize ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Ibyo abantu rero kibabigira benshi, usanga umuntu afite ubutunzi bw'isi ariko adafite amahoro. Rero ugasanga n'undi nawe arashakisha amahoro, arashakisha gukiranuka, amaherezo Imana ikamwongereza n'ibindi. Icyo Bibiliya itubwira, iratubwira gushakisha ubwami bw'Imana no kuvuga ngo gusenga, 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 gusenga. Fata akanya kawiherere, dusigaranye gusa iminsi ine ngo turangize iminsi 40 twihaye. Ese waba warafashe umwanya uhagije wo gusenga? Ese waba warafashe k'isaha imwe yawe? Ese waba warafashe umunsi? Birashoboka ko utabonye umwanya, cyangwa se birashoboka ko wabonye umwanya. Rero wewe wabonye umwanya ukajya mu maso y'Imana ugasenga, ugashakisha mu maso yayo. Umva icyo nakubwira kandi nagusezeranye. Wewe washakishe mu maso y'Imana, birya bindi nabyo igiye kubyongera. Iminsi 40 wicishije inzara kandi uri yizi gukunda kurya, wasi kugira apeti nta kibazo cyayo ugira, ariko wahagaritse kurya. Hari abahagaritse kurya mu by'ukuri atari uko babyanze cyangwa atari uko babibuze, ariko ari uko bashaka mu maso y'Imana. Ndakwizeza ko iki gihe wari ugize ushaka ubwami bw'Imana, iyi minsi wari ugize ushaka gukiranuka kw'Imana, Imana nayo izakongerera. Wasabye ibintu binini, wasabye ibintu bigari, great, great things. Little things will be added to you. Rero ibito nawe uzabihabwa. Ibito ni ibi, ni ibi byisi tusaba. Ibinini ni ibi, ni iby'ijuru tusaba. Hari abantu basenze mu gihe cyabo. Muri Bibiliya tubona Imana igenda ikora ibitangaza mu buzima bwabo. Aburahamu yarasenze, ubugumba buva mu nzu y'umwami Abimeleki. Aburahamu yarasenze avugana n'Imana, batese biragenda gute, nihaboneka ba nibaboneka, Imana igenda imuganiriza. Urumva ko barimo bamanura ubwami bw'Imana hatari ubwami bw'Imana. Kubera gusenga, Bibiliya iravuga ngo Aburahamu yagendeye mu gukiranuka ngo bitoza n'abana be, kuko gukiranuka kw'Imana kwamugeho, gukiranuka kw'Imana kwamumanutseho. Nibyo nawe ngusabira, usenge kugira ngo ubwami bw'Imana buze mu mutima wawe, Imana itegeke muri wowe. Nujya ku kazi kawe, Imana iragategekamo biciye muri wowe. Nujya mu nzu yawe, Imana irayitegekamo binyuze muri wowe. Nuza mu gihugu cyawe, Imana iragitegeka binyuze muri wowe. Nuda mu itorero ryawe, Imana iritegeka biciye muri wowe, kuko uri mu Imana, kandi hari Imana hari ubutegetsi.
shaka ubwami bw'Imana shaka gukiranuka kw'Imana nibindi muzabyongera oh haleluya icyo nagusabira mwene data gusenga bisaba gufata umwanya uhagije imbere y'Imana wambaza batariko hari n'abakunze kuhimbaza batariko mwigisha ni gute umuntu yagira isaha abiri imbere y'Imana ati narabigerageje kenshi ngafukama ngasenga narangiza nanze amen akagira ngo iza amasaha atatu nareba kwisanga sanga ari iminiti itanu batese ibyo biterwa niki ko mbona abandi batinda bapfukamye basenga ariko nge bikananira nabigenzane umva nkubwire bibaho iyo wicaranye n'umuntu wanga udakunda iminiti itanu hamwe nawe ubwira ngo mugize imyaka itanu iyo wicaranye n'umuntu ukunda nawe inshuti yawe umufiance wawe umugore umugabo umuntu wawe ukunda amasaha atatu ubwira ngo ni iminiti itatu byari byakubaho batari kwa amasaha agenda ati nuko umuntu muba muri kuganira muri mu kiganiro kiryoshye cyangwa muganira neza ariko umuntu utishimiye kugendana n'umuntu mufitanye ibibazo no kwicarana uravuga ngo ariko iyi modoka iragerayo ryari iyi ndege iragerayo ryari iyi gare ya moshi ahandi igenda isaha wowe ubwira ngo mwahagenze isaha umunani kubera iki umuntu ntumukunda afete amasaha yihuta bitewe n'umuntu ukunda amasaha yitonda bitewe n'umuntu udakunda kandaruke rero temwigisha ngiye ngi imbere y'Imana iminota itanu ngira ngo n'amasaha atanu ni urukundo ukunda Imana uko rungana iyo ukunda Imana cyane utindana nayo ariko iyo utayikunda cyane ntutindana nayo ahubwo urarambirwa wamaze ati se none siko nyikunda ariko ndavuga amagambo akanshirana erega ntituye imbere y'Imana gusabirira si nk'akanyoni kirwa kajwigira ngo njwi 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 oya tujya imbere y'Imana nk'uko twajya imbere y'abandi bose ibaze iyo bagutumije kubona n'umuntu ukomeye ubigenza ute uritegura umesa imyenda ujya muri salo urasokoza umusatsi ushaka imyenda myiza donc ewa ugenda witonze usa neza niba ari inde gufata kujya kumureba niba ari imodoka urazinduka kugira ngo udakererwa ndetse hari nubwo urarurota indege yagusize cyangwa ukarota imodoka yagiye kubera iki iyo rendezvous ni très très important ni rendezvous ikomeye cyane ku buzima bwawe iyo ugiye imbere y'uriya muntu rero ugenda mu bwenge bwawe uri muzima mu bitekerezo byawe ari bizima wakinguye buri kimwe cyose muri wowe kugira ngo icyo avuga ucyumve nawe icyo umubwira kimugereho ikindi ari igibwe n'upanze wanditse utuntu uri umubwire kuko iyo utatwanditse umugere imbere ukibagirwa tere mu mukunda ugize amarangamutima muri wowe wibagirwa ibyari bikujyanye ukabyibuka ugezeranye ngo ye babo muzi ko kiriya niba kumubwira nacyo kubera iki ntiwari witeguye ariko iyo witeguye neza uragenda ukabyandika ku gakayi kawe cyangwa se muri telefone yawe wagera none ukazureba point imwe imwe ingingo ya mbere ingingo ya kabiri ingingo ya gatatu izo ngingo zose ugenda uzireba yesu ashimwe yesu ashimwe uyu muntu uba umukunda natwe iyo tugiye gusenga iyo uzi ngo ufitanye n'Imana umwanya wo gusenga ufitanye n'Imana ibihe byo gusenga umve harimo gusenga ku buryo nka butatu hari ugusenga bibiliya yavuze ngo mbere na mbere mushakisha ubwami bw'Imana no kuvuga mbere yo kurya ugomba gusenga mbere yo kuryama ugomba gusenga mbere yo kubyuka ugomba gusenga mbere yo gutangira akazi ugomba gusenga mbere ikindi cyose ugomba donc mbere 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 mubanze ahubwo mubanze banza usenge mbere yo gukora banza usenge mbere yo kurya banza usenge mbere yo kurya banza usenge mbere yo gukora umurimo wose ayo ni amasengesho ya mbere ikintu cyose amasengesho akaba ariyo aba ya mbere kwakira umuntu mbere yuko mutanga ikiganiro ukabanza ugasenga donc iyo ukoze gutyo iyo ubigenza utyo mu by'ukuri Imana iragufasha amen
mubanze mushaka ubwami bw'Imana mushake no gukiranuka kwayo gukiranuka kw'Imana navyo niki gukiranuka kw'Imana ni ugushakisha kwera kwayo muri wowe mbere yo kugira ikintu cyose ukora ukavuga atari ko se iki kintu Imana iragishikima iki kintu Imana iragishigikiye ese ukunambaye Imana ijya ikansanga mu muhanda tugahura nayo yanshiba ese ibi ahangiye aha Imana yahashima ese ibi ngiye gukora Imana yabishima mbere na mbere mbere yo gukora ikintu ukabanza ukibaza se Imana yabishima aho niho gushaka mbere na mbere gukiranuka kw'Imana ibyo rero ni mu masengesho amasengesho ya mbere narivuze ni ugufata isengesho rikaba byose mbere y'ibindi byose amasengesho ya kabiri narya yawe ku giti cyawe ariyo uvuga ngo okay ngiye ufite isaha yanjye n'Imana kuko ugira isaha yawe na boss ugira isaha yawe n'umugore wawe n'abana bawe n'umugabo wawe ugira isaha na mwarimu wawe ugira isaha no gukoresha na ukamu buzima bwo kugira umwanya wawe n'Imana muri wa mwanya wawe n'Imana rero ahari bashaka kuvuga aho abantu bibaza batari ko se zasenga iki kuko mbura amagambo no uritegura ukajyana iki bibiliya yawe ukitwaza igitabo cyo kuririmba cyangwa se ufite akaradio ugashiramo muziki ukakitwaza ukitwaza ibindi bitabo byo gusoma warangiza ukajya imbere y'Imana ugasenga ugasenga amagambo yakama ugasoma zaburi za zaburi wageza ukazireka ugashiramo indirimbo ugashiramo indirimbo ukunda z'Imana zikaririmba ukayibyinira wenyine uraho imbere ya ni ikimana ishaka Imana ndiyivuza ko tuyije imbere gusa kujya gusabiriza God give me give me give me give me oya Bibiliya iravuga ngo umusundwe ngugira abakobwa babiri ngo bicara basaba ngo mpa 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 twumvikane iyo tugiye gusimbere y'Imana ngo mpa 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 ntitubona nk'abantu tubona nk'imisundwe rero ndagusaba ngo ntukajye imbere y'Imana ari kugiye kwisaba gusa ujye imbere y'Imana kugire kwishaka shaka amahoro yayo shaka umunezero wayo shaka urukundo rwayo shaka ibyishimo by'Imana shakisha ubumuntu ubuntu bwayo shakisha igikundiro cyayo ibyo nubibona mwene data Imana izaguha umugisha ubundi buryo bwa gatatu na nibyo gusenga ni twita ngo ni corporate prayer cyangwa se twese gusengera hamwe no kuvuga gute kubu twafashe iminsi 40 icyo gihe tuba twabaye na gahunda tukababwira n'ibyo muzasengera biriya rero bisaba ko ugenda witwaje bijya twabahaye ukabisengera mugasengera mu ijambo twabahaye ugasenga ya magambo twavuze warangiza nawe Imana ikagwa yandi mu mutima kuko iri umusenga uhita uvuga ngo ngo bibagiwe kuvuga iki cyangwa ndibakize ico we hita ukivuga uvuga ngo umwuka w'Imana abarimo akuhishurira ibyo twe tutavuze none akabikubwira ngo nawe sengera kana gasengera kana gasengera kana ukabisengera Ibyo rero muri ubwo buryo bwo gusenga tusaba dushakisha mu maso y'Imana hari abantu rero mu buzima bwabo babayeho ubuzima bwo gusenga ubuzima burahinduka igihe cyakera muri Bibiliya Dawudi yari umusenzi niyo mpamvu dufite za zaburize yanasengaga we aramya aririmba Danieli yari umusenzi yafataga iminsi yo kwiyiriza Danieli yafataga iminsi 21 kandi akora akanywa gusa kandi akarya imboga yararetse inyama areka ibindi biryo ndetse no kwisiga amavuta meza arabireka ajya imbere y'Imana ni benshi bagiye basenga Yona yarasenze ari mu nda y'urufi mu isezerano rishya Petero yarasenze itoro ryarasenze Paul yarasenze mu cyumba cyo hejuru barasenze nyuma y'ibyo bihe abandi bakurikiyeho badata mu kwizera barasenze bariya barasenze bahamagara Imana itorero rya mbere n'iryakurikiye bagiye basenga tuza abantu benshi baretse ibyabo bafata iya mbere bajya imbere y'Imana gusenga ubu byose bwaje mu bihugu bimo bitandukanye kubera gusenga nk'abagabo bitwa ba Wesley basengaga amajoro n'amajoro kugira ngo ubu byose buze mu Bwongereza umusore witwa Robert Evans yarasenze ubu byose buraza Dufite abantu benshi bagiye basenga mu bihugu bitandukanye biha Imana bahamagara Imana Imana izana imbaraga iwabo umugabo witwaga John Knox wo muri Ecosse Scotland yarasenze kugeza igihe ububyutse bwaje muri Ecosse
abo bashatse ubwami bw'Imana buramanuka mu gihugu kugeza igihe parlement yahinduye amategeko kubera imbaraga z'amasengesho kugeza igihe umwami kazi w'Ubwongereza avuga ati ntinya amasengesho ya John Knox kurusha intwaro zose uburaya butunze abo barabagabo basenga ntibajenjekaga hari abagore basengaga ngo ntibahida n'abandi bahamagaye Imana Imana ikora ibitangaza hari abantu basenze hirya no hino n'uyu munsi turacyabafite muri kinyejana muri izi mbyaro zacu bafata umwanya wo kujya imbere y'Imana ibintu byinshi birimo bikoreka mu isi y'umwuka no gukora amasengesho yabo Imana iragenda ikamanura ubwami bwayo aho abantu basenga Bibiliya ivuga ngo abitiriwe izina ryanjye nibasenga bagaca bugufi bagashaka mu maso yanjye bagakindukira bakareka ingeso zabo mbi ngo nzababarira ibyaha byabo kandi mbakiriza igihugu donc abo ni abasenga Imana irabaza ngo nibande bazahagarara mu cyuho kugira ngo ntazarimbura igihugu ngo narashakishe muri bo ngo wahagaragasa n'inkike ngo ariko ntawe nabonye ese witeguye muri iki gihe dusigaranye iminsi ine guhagarara mu cyuho kugira ngo dushake ubwami bw'Imana bubashe kuburanuka mu buzima bwacu uriteguye mwene data kongera gusenga kugira ngo aho karere urimo kugira ngo aho hantu uri imbaraga z'Imana zibashe kugaragara umva nkubwire shaka ubwami bw'Imana shaka gukiranuka kw'Imana n'ibindi bizaza Haleluya. Shaka ubwami bw'Imana. Shaka gukiranuka ibindi bizaza. Tumupepeye Bwana. Oh, haleluya. Gukiranuka kw'Imana tuzakubona gutemba nk'imvura. Abantu batangire gukora imirimo myiza. Imirimo igayitse bayivemo. Imirimo isuzuguritse bayireke. Ibikorwa by'urugomo babireke. Ibikorwa by'urwango bibavemo. Ibikorwa by'ubugambanyi bive mu bantu. Abantu bakora imirimo yo gukiranuka. Inzangano n'amashari bive mu bantu uko no gukiranuka righteousness wo mushake righteousness mushakishe gukiranuka haleluya ngo hanyuma ngo nibwo ibyo byose muzabyongererwa biriya bindi dushakisha ibiki gukira indwara gukora ibitangaza kuvuga mu ndimi kubona inzu kurongorwa kurongora kugura inzu kubaka inzu kubona imodoka kubona akazi kongererwa akazi kuzamurwa mu ntera ibyo byose muzabyongererwa ryari nimushakisha mbere na mbere Imana nimusenga nidufata umwanya wo kwegera Imana umwanya wo gusenga Imana izakora ibintu bikomeye Imana izatwiyereka Imana izatuvugurira Imana izahindura amateka yacu kandi Imana izakora ibirenze twebwe ibyo dutekereza Amen igihe cyose dusabye Imana tuyegereye dusenze nayo iratwegera kandi Imana itwegereye kiza yonyine izana n'ubwami bwayo abigishwa babwira Yesu ngo twekishe gusenga arababwira ngo nimbyo gusenga muvuge ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ubushake bwawe bukorwe hano mu isi kuko bukorwa he mu ijuru nimujya gusenga nimusenga muvuge ngo data zana ubwami bwawe rero mubanze mushake ubwami bw'Imana mubanze musenge ubwami bw'Imana buze gukiranuka kwayo kuze ibindi tuzabyongererwa ngiye gufata akakanya gato sengane nawe niba utarakizwa ukizwe wakire Yesu ubwami bw'Imana buraza muri wowe no gukiranuka kwayo hanyuma ibindi nawe uzabyongererwa subiramo vuga ngo mwami Yesu ndo munyabyaha ndaje imbere yawe nyakira uko ndi kose nciye bugufi mbabarira nkinguye umutima wanjye nyakira umbere umwami umbere umukiza ubugingo bwanjye Urakoze Yesu ko uyu mwanya unyiyeretse
winjire muri nje ufata icumbi uyu munsi riteka ryose amen urakijijwe rero utwahereze message kukijijwe cyangwa se wegera itorero rikwegereye njya gusenga reka ngusengere nawe muri uyu mwanya uwiteka mana ikomeye imana y'imbaraga n'ubuntu mwene data akeneye ubwami bwawe akeneye kugendera mu bwami bwawe muhe umwuka wo gusenga umwuka wo gushaka ubwami bwawe wo gushaka gukiranuka kwawe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti imbaraga z'umwijima imbaraga za Satani turazeyura umuhe gusenga akubite ibihome byose yakira ubwami bwawe uhereye none umwireke kandi umwongere n'ibindi abuze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.